kuri Scratch TV nkuko mubibona ndo mukwiziniye mukaba muri kumwe na chef wabigize umwuga Fazal. Urero ndagira ngo duteke ngiye kubisha guteka. Hano ibintu muri kubona murabona hano mfite ibintu bitandukanye. Mfite ibiraya by'iwacu bya Kinyarwanda. Mfite amavuta ngaya muri kuyabona. Uwire d'olive. Mfite amazi. Mfite inkoko cyane ko komande ibiryo by'umunsi njye guteka yaba komande yaba iki ibyo mujye gutekera mu rugo cyangwa nk'amwe mukora mu hotel ari komande. Iyi ni inkoko y'inzungu, iki ni igituza cyane. Murabona imboga nziza bita brocoli. Murabona mfite na chou-fleur. Murazibona nkuko mubibona hano mfite poivre. Mfite inyanya z'iwacu, mfite n'ibitunguru. Haba mfite ibirungo hano, mfite white pepper, nkaba mfite na black pepper. Hano, mfite ikirungo kijyana n'inkoko, wita chicken masala. Hano, mfite izo bita tungurusumu. Urabona ko mfite tungurusumu, murazibona ngizi. Ubwo rero, mwe mu nkuru cyangwa kuri Nobly Scratch TV, ndagira ngo murebe ibyo ngiye gukora. Ku buryo igihe uri mu rugo wabikora, waba uri mu utekera abantu, ukaba watekera ukora muri hoteli, ukaba wabatekera nta kibazo. Ubu turatangiye. Ndata kuziniye nkuko mubibona. Ariko noneho hagati aho ngaho mu gihe iyi nkoko ngiye kuyiteka, inkoko mubona ihira iminota itarenze 10. Ibirayi byo bisanzwe, ibirayi mubona bishya nyuma y'inkoko, kandi bigomba kujyana n'iyi nkoko. Nizi mboga nazo zikajyana n'iyi nkoko. Rero ibi birayi mugenje guteka inkoko, inkoko ndayishyiraho nyuma, ndabanza ngire gute, ndabanza nteka ibi birayi. Amazi ngaya ndayafite. Ngiye gushyiramo amazi nkuko bisanzwe murabibona. Noneho ndangiza natsi. Ndaba mfundikiye mu gatoya. Noneho ibi birayi mubona, ntabwo umuntu apfa kubiteka gutya. Ungiye kubanza mbitunganye neza kugira ngo kigire forume ikirayi ku buryo ugiha umuntu ukabona ko ari ikirayi. Urabanza ukakigira gutyo, ukagikuraho utu tuntu. Wenda mu ndimi z'amahanga bakita pomme tourne. Uragiturune ukagikuraho aka kantu kugira ngo kize kimeze neza, gifite forume n'ugitegura ku isahani usange kimeze neza. Murabibona? Murabibona ko ndi kugituruna? Ndabona ko ndi kugituruna neza nkanjye nyitunganya neza n'uno njye kukigabura. Ibi ngibi ndi gukuraho nabyo ntabwo bijya bipfa ubusa mu gikoni. Turacyari kumwe kuri Nobly Scratch TV. Nzagenda mbigisha uburyo ki nk'ibi birayi ukoramo iyindi komande ugasanga ukozemo nka potaje kandi bigakunda ugasanga nta kintu gipfuye ubusa. Nkamba urabona ko mbirangije. Urabifata ubishyire muri aya mazi. Noneho ikigiye gukurikiraho rero, iyi pano muri kubone hano nacanye, ngiye gushyira handi mazi. Ubu ngiye gutunganya za mboga zacu nababwiye. Urafata iyi ni brocoli nkuko nabibabwiye. Brocoli fresh imeze neza, ni nshyashya, murabona ko ari nshyashya. Iracyafite intungamubiri, matière nutritive ziracyarimo mu ndimi z'amahanga. Ntabwo ushobora gushyira izi mboga mu mazi adashyushye. Izi mboga zonyine uko uzibona nibura zigomba kuri gutekwa iminota itarenze 3 mu mazi ashyushye. Kuko burya nta mpamvu yo kugira ngo uteke imboga. Ibanga ry'imboga mu mirire, ubu nta muntu uteka imboga ngo zishye nk'uko umuntu ateka ibindi biryo bigashya. Uraziteka ku buryo uzirya ukumva zirikuruka, wazirya ukumva zirakanjagurika zimeze nk'ari mbisi. Nibwo ziba zimeze neza, nibwo n'intungamubiri ziba zikirimo. Kuko please
Ureya zino mboga zahiye cyane matsiyeri nutritive za matsiyeri za ntunga mubiri ziba muri izi mboga yutetse cyane ziva mu mazi zikisigara muri ya mazi ugiye kumena niyo mpamvu zishyiramo ukaziteka gatoya mu minota itatu ugahita uzikuramo wasize mu mazi ashyushye kujya mukurikirane murebe kuko nkuko mubibona njye kuzajya mbageza ibintu bitandukanye kuri Nobilis Class TV nta kibazo Ahora tuyo tegereza ko yamazi ashya birangire. Aho murabibona mboga nziza aho nzishyize. Noneho iyi planche Iyi planche y'imboga ubu ni y'imboga hari ndi planche iri hano ari yo ngiye gukoreraho gutunganyiza iki inyama Bo twagiye ibintu byose ugenda ubikorera rimwe nk'ubu yamazi urabona ko ahiye yamazi imboga arahiye ufata akavinegere gake ugashyiramo yamazi kugira ngo za mboga zacu zizane test wumve ziryoshye kandi no mu kujya gushya n'izindi barabone zisa nabi shyiramo akavinegere gake Nanu gafata za mboga zacu ukazishyira muri ya mazi ukabara ya minota itatu ko irangira ngo twagiye tuyokata ya nkoko yacu uburyo tuyibikatamo ukata gutya inkoko n'igituza cy'inkoko kiryamishije murayibona nk'uko bimeze gutya murayibona bibutse ko ubu turi gukora mu gikoni cyiza cya home of cake igikoni cyiza cyane gifite ibikoresho noneho ya nkoko yacu kuyibona tujye kuyikata emense ukata utuntu tureture murabibona iyi bayita emense do pure ni inkoko ufata igituza cy'inkoko ntibabwiye inkoko y'inzungu ugakora igituza cyayo ukagikora boneless ukuyeho amagufa sansos mu ndimi z'amahanga boneless mu cyongereza ni inyama itagira amagufa y'inkoko itagira amagufa noneho warangiza urabona ko ndangije kuzikata hasigaye igice kimwe urayibona nawe noneho ukomeza gucungana nuko za mboga zacu zimeze nk'izihiye urabona ko zitangiye kagaranzura atajya hasi akajya hejuru aha hari hasi akajya hejuru hari hejuru akajya hasi ya minota itatu uko nabwiye murabona ko shufurere yacu ni umweru borokori yacu iracyari icyatsi mbo noneho ufata za nkuka zishyira hano hafi nkuko mubibona rero nababwiye ko hajyamo ibitunguru ubu tugiye gukata igitunguru kijyana n'iyo nkoko nkata inyanya na puwavuro ndi buteke muri ya nkoko urabona ibitunguru byacu ngibi birarangiye ubikata anjuliyeni iforomewe mu ndimi z'amahanga bayita anjuliyeni noneho ugakata n'inyanya wazitunganyije neza wazironze
ukagera ukata inyuma gutya agasegera umutima imbere w'urunyanya. Noneho warangiza nazo ukazikata iki, ukazikata twa turi tureture. Nabwiye ko ku nkoko bayita emenso de poulet ne mense, natwo ni tureture ariko bayita mense, ariko noneho ugeze kuntuza ku mboga ubyita julienne. Uko mubibona rero ubuza mboga zacu zisa n'izibonetse urazimya warangiza ukazikura mu mazi ukazisubiza kuri asani zari ziri urabona ko birangiye ibirayi birimo birashya none tugiye gukurikizaho ni iki na poivre nazo zikata julienne nababwiye ko kuri inkoko bavuga mense hano ku mboga babyita julienne kata ututuntu tureture murabona ko rutumeze utuni tureture nibitunguru murabona ko nibitunguru bimeze murabona inyanya uzikata meme forme nyine uzikata bimeze kimwe bi donc twose ari tureture ntabwo bitandukanye mbona ntukongera ukatsa ya cuisine yacu bono ntugategereza ko imba kwizintuza ipano yacu ishuha gacunga bya birayi urabona ko ibirayi nta kibazo bifite birimo birashya neza nta kibazo bifite none ugafata ya mavuta cyo nababwira amavuta muzajya mukoresha ngaya amavuta atagira ingaruka ku buzima uwire d'olive aya mavuta na mavuta atoranjwe nta kintu kibamo na kimwe donc nta conserva nta kintu na kimwe kibamo ni amavuta y'umwimerere tuvuta dukeya murayibona nkuko mubibona nyine iri kwaka ngiye kunoza gutunganya za nkoko ya nkuko nabibabwiye ibahita chicken stir fry mu ndimi z'amahanga nabwiye ko ari inkoko gituza cy'inkoko y'inzungu ufata ugakata ugakatamo turete nuko nayiberetse muratubona ukuntu tumeze nuko ukagiteka neza bikaza ari ibyo kandi buri wese yarya bidafite amavuta menshi kandi bimeze neza twagiye murabibona ushyiraho amavuta nkuko nayibabwiye ugatugafurayi ugakaranga ubona ubu ya nkoko nababwiye ni nkoko ishya mu minota itarenze icumi kandi noneho na bya birayi nabyo mbabwira birahiye nabaze ku minota icumi ubu nabyo birahiye urabizimya kubera ko kitari inkoko ngiye kuyikaranga neza bya birayi nabyo biraza bihita bihura bice bipanga bimeze neza byendereye yatangiye kuba dore urabona ko inkoko yacu yatangiye kuba dore ni ukutangira gufata irangi urabona ko nta kibazo ubu tumeze neza nababwiye ngo igira iminota icumi nk'uko mubibona wareba inkoko yatangiye gufata irangi kandi urabona nibwo ntiyifurayinga nibwo ntitangira kuyikaranga noneho ukuntu bimeze rero ubu ngiye gutegereza nk'umunota umwe ndimo nyikaranga nyigarandura gutya murabona ko inkoko yacu imeze neza nta kibazo ifite
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Tungurusumu urazikarashinga ukazisya ubuntu kuzihasha niko kuzicagaguramo utuntu dutoya cyane nuko tungurusumu zacu ufata nk'udutungurusumu urabona kintu igituza kimwe cy'inkoko ushyiramo nk'amagarama nk'atanu ya tungurusumu ni nk'udupisi nk'udupiyese nka dutatu urabona ko tumeze neza iyo bigeze aha ngaha murabona mfite ibitunguru mfite inyanya mfite na puwavuro ubanza gushyiramo ibintu bikomeye kuko nkuko nababwiye ntabwo ari ngombwa ko ufata imboga zose ukaziteka ngo zishye noneho ugashyiramo ibitunguru murabibona ugafata tungurusumu zacu ukazishyiramo nabwiye ngo iyi bayita chicken stir fry mu ndimi z'amahanga ni nko guteka harimo vegetables irimo imboga nka gutya noneho warangiza murabona ko bigeze gutya ufata ya chicken masala yacu nababwiye ngo iyi murayibona ushyiramo gake cyane gake cyane ushobora kumbaza ngo ushyiremo chicken masala hanyuma beef masala n'izindi ariko nyine buri nyama ijyana n'ikirungo cyazo ubu ntiwashyiramo fish masala cyangwa beef masala kubera ko iyi ni inkoko kandi niyo mpamvu bakoze chicken masala nk'ijyana n'ibijyanye n'inkoko ugafata white pepper murayibona iyi black pepper ntabwo washyira muri izi nyama kuko ari umweru ijya mu nyama zitukura ariko iyi ngiyi white pepper niyo ushyira mu nyama z'umweru urabibona ushyiramo gake cyane murabona ko inkoko yacu rwose imeze neza ibyo ndi gukora ni byo bita asezonoma ndimo ndasezona ibiryo kuko deja ibiryo byacu birabonetse birarangiye ufata kibe magi ugashyiramo agakibe magi kamwe murabibona kibe magi imwe mu gituza cy'inkoko warangiza murabona mfite hano iyo bita soya sauce soya sauce nayo ni nziza cyane ni ikirungo cyiza mu biryo kuko gituma ibiryo urabirya ukumva bifite test ukumva urimo urabirya ukumva ari ukuntu ubyumva nyine mu kanwa nzabagezaho byinshi kuri Nobilis Class TV ushyiramo gakeya kuko iyi bayita daka iyi ni soya sauce daka hari n'indi bita light iyi ni iy'umukara hari n'indi y'umweru ijya mu masosi y'umweru noneho murabibona nimubwiye ngo za nyanya zacu nazibagiwe ntabwo nazibagiwe ziriya nyanya uzishyiramo nyuma kuko uzishyizemo mbere ukavanga kuriya byashwanyagurika ushyirafata za nyanya ukazishyiramo warangiza rwose murabona ko ibyo byacu bimeze neza bisaba cyane nkuko mubibona ahita ukupa umuriro murabona inyama yacu ukuntu iteguye neza iminota mike cyane mubonye ko iminota itageze mu icumi ni icumi urebye gutyo ubundi ni iminota icumi ihira ikaba ibaye weridani ikaba ihiye neza murabona ko inkoko yacu imeze neza iratunganyije murabona ko imeze neza rwose nta kibazo murayibona iri nkoko ifite amavuta makeya ya wiro dorive ufite n'andi wayatekesha nta kibazo ariko biri beta ni byiza cyane ko ukoresha amavuta ya wire d'olive nkuko mubona rero hari ibirayi nakoze hano ariko kugira ngo ibirayi bise neza kandi bize bifite ireme n'icyanga hari ukuntu bitegura nkuko nabibabwiye nanone ufata amavuta yacu ya wire d'olive amavuta make cyane ushyiraho make cyane ashoboka ugafata bya bitunguru wakase angeliya nkuko nabibabwiye urabifata ukabicopinga
ukabicopinga kucopinga nukata duto dutoya ugakatamo duto dutoya pano yacira miraka nta kibazo ifite ukareka kwishyuha neza ugafata ajinagwe ko zitwa persile izi ni persile zifite umumaro munini mu kuyungurura amaraso utuye utungana bya birayi byacu bigiye kugendana n'inkoko natuka ducopinga izi persile uracopinga nazo zikaba ntoya como iba a poner yo a tirar sus, ¿eh? Esto se lo voy a abrir con un grupo a copiar, ¿eh? Por ahí bueno. Si va a tirar yo no a chingir. No, no, tú falta ya abrir ahí ya tú. Cagaba ni mudo que ya no vi tu grupo ya iba a ser todo vista con. Como el bueno vi gasirira. No, no, falta ya abrir ahí ya agua. ¿Qué es el evangelio? Hoy tu acto de tu chico iba a ahí bueno, pues ya viene, ya está, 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 habikora neza bikaza bimeze neza noneho tufata agakipe magi gake cyane gake cyane bora guteka umuntu mwinshi mu buryo ntago ari byiza ahubwo bya byiza ko utekera umuntu umunyu akawishyiriramo ushyiramo gake cyane noneho murabibona ko ibirayi byacu birangiye birarangiye hari za mboga n'ababwiriza cyangwa minota icumi mu gihe ngiye gutegura urabona ni imboga zahiye neza hari shufurere na borokori zahiye neza uzisubiza ku ipamo nta nubwo izi zikenera amavuta rwose uzitanga zimeze gutya upfa kuba waza sezoni washyizemo akunyu ya vinegere namennye mo buriya ibihagije nayo kuko iri sare ikintu kiri sare n'ikintu gifite umunyu ubwayo iba yifitiye umunyu muri kandi n'imboga ubwayo ziba zifite umunyu ubwo rero twakomeje mu gihe murabona ndaba ntegura njya gufata isahani hano urayifata rwose ugategura neza cyane ugafata ya nkoko yacu itetse neza bayita chicken stir fry nkuko nayibabwiye murabona za nyanya natetse ntabwo zigeze zishwanyagurika murabibona ziba zikiri nkuko wazishyizemo zashwanyutse intungamubiri zose zirimo apana gusigara ku ipanu murabona ko bayimeze neza nabona nzishyize ku isahani noneho ugafata bya birayi byacu urabona ko ibirayi byacu nta kibazo bifite mboga zacu zigarandura kugira ngo zongere zigarure ubushyuhe zongere zishyuhe zishyuhe zimeze neza urabona rwose ibirayi byacu ko bisa neza cyane ibirayi nta mavuta yayandi asanzwe bifite nayo mwabonye ko nakoresheje wire dorive ya mavuta meza aturuka mu rubuto rwa olive urabona ko ibirayi byacu bisa neza noneho bigeze ahangaha kugira ngo utange ifunguro rimeze neza ubundi biryo bigomba kuryoha bikaryohera ijisho utari wana bityo wabibona ukabona bimeze neza ikintu ngiye gukora nicyo bita presentation ngiye kudekora ibiryo byacu kugira ngo bigende bimeze neza ku buryo ushobora kubihereza umuntu ndabwira mwebwe muteka cyangwa aba bashaka kumenya guteka ubona ko undi ukata runo runyanya murabibona noneho ugafata za mboga zacu ziba zishyushye zimeze neza nta kibazo zifite shufurere ni imboga nziza na brokoli imboga ziba ziteye amatsiko kuzirya kandi zifite intungamubiri muziko burya
umubiri w'umuntu ubukeneye ibintu bitatu ibitunga umubiri nkuko mubibona rero dushoje isomo ryacu byo guteka iyo twitaga chicken stir fry ukeneye kumenya aho bishakira wajya kuri Nobilis Class TV ariko ibuka gukora subscribe share na comment turi kumwe